Banyanyi chumbi, reka mbasabe morari nyinshi cyane, morari nyinshi cyane, morari nyinshi cyane, nyakuwa chairman wacu, nyakuwa chairman wacu, asesekaye hano hafi, hano hafi, kuri stade ya Gicumbi, morari hejuru, amadirapo hejuru, amadirapo hejuru, nyakuwa chairman wacu yahageze. Mutuje umutima ukeye uwo niwe dusangira kuri intambwe iwacu ni Rwanda we naka aye u Rwanda rwagihangayiwe aye kanyoke kanyoke we naka aye kanyoka barugiyarira aye nitwabivuganyeho bambe aye nitwabigiye mu inama aye kanyoke kanyoke Mucura buhoro munyangire ntayo natumiwe mwese abafitanye ibibazo mu bice muri wacu na rwango yabande aye nabantu beza beza gusa aye yo kanyoke kanyoke we naka aye kanyoka barugiyarira aye yo nitwabivuganyeho bambe aye nitwabigiye mu inama Ego no
gutsinda gusubira inyuma no kuri bya ngivyo nubugwari nzahora ndi ntwari nyamugenda mu bimbere ninje we nyaboyo yeye umwana w'irwanda kare icyo ushaka kuba ko kuradiharanira byagera aho bikomeye akabari bukaza umurego mu buzima nta na kimwe wagera butavunitse ibari bari barewe ibare ibare sumucezo we ibare sino umuceri bahinga ibare
duhagaze turirimbe indirimbo y'umuryango. Chairman, Musibireje, nitwa Gaspari Chimana, vuka ku murindi w'intwari, niho nakuriye nyakwa chairman. Ntewe ishema no ku muyobozi wa gahunda y'uyu munsi. Nyakwa chairman, kuri stade ya Gicumbi hateraniye abanyamuryango ba FPR Inkotanyi baturuka mu karere ka Gicumbi, Burera na Rulindo. Turi kumwe kandi n'abanyamuryango b'amashyaka umunani biyemeje gufatanya na FPR Inkotanyi kugira ngo tugutore nyakwa chairman dutera ku gifunze. Twese tuzagutore ijana ku ijana. Abanyamuryango, ubusirimu Inkotanyi zadutoje si ubwa none, si ubwa none, ntago ari ubwa none. Nagira ngo mbatangarize ko televiziyo ya mbere abanyarwanda babonye bayibonanye Inkotanyi ku murindi w'intwari. Mu rugamba rwo kubohora igihugu nari mfite imyaka 11 nye n'abagenzi banjye tukajya kuvumba televiziyo ku murindi w'intwari. Hari nijya warebaga umuntu uri kubyina muri televiziyo ugashaka kumufataho ngo urebe. Nyakwa chairman, mwaradusirimuye, turi abasirimu nyakwa chairman. Banyamuryango, muribuka ibishirira, muribuka ibishirira. Hari umunsi nari nshonje, mama anuma mu nzu
anumisaha ni kugira ngo nshyireho ibiryo nuko amigishirira ngenda nyizunguza nyizunguza ngize umwako kirazimu kizimye nkubita umutwe ku rukuta nyakwa chamani ibiryo by'uwo munsi nabiriye mbabaye ariko aje bundi nagiye gusura muzee wanje igatomo nsanga hari ipoto z'amashanyarazi nyakwa chamani chamana basize tuzamutora mazima garuhanga turya kutora iganari igana nyako ya chairman kubona inkweto mu gihe cyacu tuvuka byari kubona wambaye inkweto byari igitangaza ariko nyako ya chairman ubu ahubwo kubona umuntu utambaye inkweto nicyo gitangaza gikomeye cyane cyamana basize uwavuga byinshi ntago yabirangiza ariko cyamana tutebenkine twino businge mazimo katuha amate waduhaye amata ubu dufite amata amanya kwa cyamana nabanywaga kanyanga basigaye banywa amata Chairman abasize Uwavuga ibigwi bya nyako chairman birivugira nge wamaze mwaje mfite imyaka 11 ariko ubu ngubu meze neza ndangije kaminuza ejo bundi nabaye wa mbere muri East African kuri Shani College nyako chairman iyo ni kaminuza mwashije ejo bundi Chairman abasize ayarama teka yanje kandi nyakwa chairman ndishimye cyane reka twakira umubyeyi Alphonsine nawe tugezeho ibyo akesha imiyobore ya nyakwa chairman Chairman weta basize abasize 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 nitwa Mukarwego Alphonsine mfite imyaka 58 ndubatse mfite umugabo n'abana 10 mvuka mu karere ka Gicumbi umurenge wa Kaniga akagari ka Murindi ku Murindi w'Intwari nyako wa Chairman FPR Inkotanyi twarabanye mu rugamba rwo kubohera igihugu ku Murindi w'Intwari mwaraturinze muratugaburira mugera naho kuduhungisha urugamba mudutwara gishambashayo gishambashayo aho mwaraturinze muratugaburira mutatuzi tutabazi nta vangura nyako ya Chairman FPR Inkotanyi urukundo ye ruraturya ku mutima urwo rukundo urwa rukundo mwadusigiye ruraturya ku mutima kuko twabasigaye mu mwenda ntago urwo rukundo rwagarukiye ku Murindi w'Intwari mwaduhaye girinka ubu turakama amata abana bakanywa bakishima kandi tukabona ifumbire tugafumbira tukeza tugasagurira n'amasoko nyako wa Chairman FPR Inkotanyi najyaga ntekereza n'umuryango wanjye icyo nakitura FPR Inkotanyi ko sinkibone ariko haje kuza marayika murinzi nge n'umutware wanjye twafashe ya mbere kurerera igihugu nyako wa Chairman FPR Inkotanyi nateruye mbabwira ko mfite abana 10 muri abo bana 10 mfitemo batandatu nabyaranye n'umugabo wanjye era nka marayika murinzi ikintera ishema nyako wa Chairman FPR Inkotanyi muri abo bana nareze imfura yabo uba ari mu cyiciro cya mbere cya kaminuza niwe wenka niwe wenka niwe wenka
nyakwa chayimani FPR inkotanyi ntago narekeye aho mu 2020 nakiriye undi mwana wari ubuza ababyeyi afite iminsi 7 avutse naramureze arerwa na yanka yagira inka mwampaye ubafite imyaka 3 n'amezi 6 n'umwana ushimishije tubikesha nde nyakwa chayimani tanyi ikintera ishema kikanira no kubivuga nemye naje kwicara n'umutware wanjye n'umuryango umwana ufite imyaka 3 tumufunguriza konti muri beka kugira ngo azabone uko aziga kuko twe turi gusaza niwe wenka niwe wenka niwe wenka nyakwa chayimani FPR inkotanyi munyemerere mvuga imyato ya FPR inkotanyi FPR inkotanyi kubera imibereho yayo myiza yatuzaniye green gicumbi ni muimanya abanyabuzare green gicumbi yadufashije gukora amaterasi y'indinganire ubu turahinga tukeza tukarya tugahaga tugasagurira n'amasoko nyakwa chayimani FPR inkotanyi green gicumbi ntago ari byo gusa yadukoreye yadufashije kuvugurura amashyamba ubu mu mwanya muto tuzaba dukirigita ku ifaranga nyakwa chayimani FPR inkotanyi green gicumbi yadufashije gutera icyayi cyo ku musozi ngewe mureba aha nari mfite icyayi cyo ku musozi cyo mu gishanga nari mfite ari 40 umwuzure warajujuje ziruma sigara naho ibiti 12 ariko nyakwa chayimani FPR inkotanyi kubera imiyoborere yanyu mwinyiza dushima mwa FPR inkotanyi yohereje green gicumbi irongere ntiherera ari 40 ku musozi nyakwa chayimani FPR inkotanyi izo ari 40 bantereye ku musozi njyewe n'umuryango wanjye n'abavandimwe twakoraga muri icyo cyayi kandi duhembwa dukora mu mirima yacu ibyo tubikesha nde nyakwa chayimani ntago ari ibyo gusa icyo cyayi bantereye ubu ngubu ndi gukirigita ku ifaranga abana banjye ntibashobora kwicwa n'inzara kuko sarura kabiri mu kwezi nyakwa chayimani FPR inkotanyi mushobora kuba mumbona hano mukavuga muti uyu mubyeyi yarasanzwe yifite njyewe mureba hano nari mu nzu y'ibiti ishakaje shitingi ariko ubu icyo nshimira FPR inkotanyi ndi mu nzu y'amabati 65 ifite n'umuriro n'amazi nyakwa chayimani FPR inkotanyi ndacyabavuga ibigwi mwohereje green gicumbi inyubakira biogaz ubu ngubu kujya gucana nkanda ku rukuta nyuma y'iminota 5 ibyo kurya bikaba birahiye abana bakujya ku ishuri mubitwikesha nde nyakwa chayimani FPR inkotanyi ibigwi byanyu nababwiye ngo ni byinshi uwabivuga ntiyabirangiza njye mureba hano nagiye kwiga ndi umukecuru ufite imyaka 50 hajyaga haza imishinga igahera mu mijyi tukumva ko ari n'iy'abagabo nta mugore wabona umushinga rabu yaranyigishije nemera gufata amahugurwa y'umwaka n'igice niho bwo bwa mbere nari ngeze huye nyakuba chayimani FPR inkotanyi ni nabwo nari nkandagiye i Kigali byarashimishije ndabikunda ariko cyane ndashimira umugabo wanjye wanyemereye ngo njye kwiga kuko abavandimwe bari batangiye kumubwira ko ubwo umugore agiye kwiga atazagaruka iwe ariko aranyemera njya kwiga maze kwiga nyakwa chayimani naraje bwa bumenyi bampaye ndabukoresha ubu ngubu mundeba hano mpinga ubwatsi bwongera umukamo ntago nari nzi kw'inka nayo irya indyo yuzuye ikarya ibyubaka umubiri ibitera indwara n'ibirinda indwara
ariko nyakwaca imana yo FPR inkotanye yanka mwampaye ubukwikama ndavoma ubwo bwatsi nahinze alfalfa mpinga desmodium mpinga kakamega mpinga chloris gayana mpinga toredo ubwo bwose nubwatsi nahinze bwongera umukamo nyakwaca imana yo FPR inkotanye ntago ibyo byiza nabyihereranye naragiye nshinga matsinda ubu mfite amatsinda atanu arimo aborozi batandukanye twese twahinze ubwatsi tugeze ku borozi 150 bazi korora neza niyo mpamvu mwumva nyakwaca imana ko muri gicumbi hari amata nyakwaca imana wa FPR inkotanyi ntago twarekeye aho abo borozi nigishije ubu ndagira ngo mbashimire ko twamaze kuba kampani icuruza ubwatsi abanyacyangugu baraza bakatugurira abanyamutara bakatugurira ubu turi kampani icuruza ubwatsi bwongera umukamo ubwatsi bahinga nyakwaca imana FPR inkotanyi ndagira ngo nkubwire n'intumbero dufite turashaka kubaka ubuhunikiro tukagura chopa tukajya duhunika na bwa bwatsi dusaruraho imirama abaguzi bakatugurira bimpande zose iyo ni intumbero y'iyo kampani nyakwaca imana FPR inkotanyi ninye nango nkusime munonga kubivyo watukorere nivyakatangaza ukatwombekera umudugudu gw'akitegererezo guri kubasa kuhangana n'imihindagurikire y'ibihe ibyo byona ni butubikesa FPR inkotanyi nyakubaha nyakwaca imani ntago twari tuzi ko muri Kaniga hagera etage ubu abakecuru n'abasaza baratambuka bagenda muri etage bapepera bavuga ngo nyakwaca imani arakabaho abo bakecuru rero nyakwaca imani FPR inkotanyi reka mbagezeho ubutumwa abantu mye bambarire ngo mbasimire munonga mukakora kuba mukabaha amasaziro marunji ko bari kuhembwa ka kasete bakagerekaho na cyacayi niba basa kurya kanyama kumukira ari kurya niba basa kunywa kabyeri babasa no kunywa kacayi tibari kushabiriza ibyo ni tubisimira FPR inkotanyi nyakubaca imani FPR inkotanyi ndagira ngo mbabwire kuba benshi banzi kuzina alfalfa alfalfa ni umwami w'ubwatsi ufite intungamubiri ziteye ubwoba iyo wayigabuye uravoma kambagire ngo nimba sima munonga kuba ibyo mwatworere ni byakatangaza kandi abo bakekuru bambarire ngo turya gutora igana erizo batwetegwire atariki 15 z'ukwa mushanjo turimo nitugenda kakekake ngo buze kwira tuhikireyo tutegwira cyaracyitu tukutore turyarenzigana nimba sima munonga ruhanga akabaho mugisha erizo bamwesha kunu azenjura yagwa ubwo to mugisha abanyagicumbi tubere twamara ameza abiri tutakabona njura konka kuba tujibwene nituyikesha omuzere wetu nyakwaca imani niwe waturetero mugisha tukamuhabwa na ruhanga nibamureka yobore hari kirya ku mutima nyakwaca imani nagenda ntavuze mbabazwa nuko abantu bavuga ngo Rwanda turakenye nkabazwa nuko bavuga ngo Rwanda ntaterambere ndi kubwira urubyiruko abo bantu babivuga ntago bazu Rwanda bararusebya mujye mubandikira namwe mubabwire ngo Rwanda twateye imbere n'umudamu yateye imbere turakataje kandi tuziyubaka kugeza ku mpero z'isi nakusimira munonga nyakwaca imani n'abakekuru banje ninyenda ngo mbapepere mbahe indamuso yabo kubabambarira ngo mbaramusye n'abaramusya munonga nabo bayakira intasho yanyu mwe bari munonga
FPR oye! Chairman witu abasize nyakwa chairman twabakumuza gumudiho wo kumurindi w'intwari ratoro niyo ryitoreje nyakwa chairman reka twakire mukabaranga anyense uhagarariye PDC atugezeho ubutumwa murakoze nyakwa chairman Nyakwa Chairman wa RPF umuryango wa RPF Inkotanyi Madame Janet Kagame ndabashimiye ku uyu mwanya mumpaye kandi ngira ngo mbabwire ko nishimye baturage b'intara y'amajyaruguru ndabasuhuje muraho Muzatorande muriteguye igikumwe muzagishyira he ngo amajwi nangahe murakoze nyakwa chairman turacyari mu isabukuru y'imyaka 30 nyakwa chairman ingabo mwari muyoboye mubereye ku isonga zibohoye iki gihugu nibihe by'ibyishimo nibihe byo kubashimira cyane cyane uyu mutekano tugenda tubona hose aho tunyuze nyakwa chairman twahereye mu majyaruguru tujya iburengerazuba ejo bundi twari burasirazuba ubu tugeze hano mu majyaruguru n'ubundi muri aho abaturage bateraniye kuri site ya Gicumbi turabashimira uwo mutekano rero ijana ku ijana niho utuma natwe nk'imitwe ya politike tugira ubwisanzure muri demokarasi nyakwa chairman tubakesha murakoze cyane impamvu tubashimira nyakwa chairman by'umwihariko kuri ubu bwisanzure nuko ku ikubitiro n'ubundi umuryango wa FPR kubera n'ingabo z'igihugu zari zegukanye insinzi idashidikanywa mwashoboraga kwegukana byose ahubwo aho gukora ibyo mwa tuganishije mu nzira y'ibiganiro imitwe ya politiki mwasanze mu gihugu tujya mu biganiro twubaka inzego z'igihugu tugenda twubaka buhoro buhoro demokarasi ishingiye ku mitwe ya politiki nyinshi imitwe ya politiki ibitekerezo binyuranye nyakora chairman byagiye byubaka binyuze mu bwumvikane nibwo bwa byagiye byubaka inzego z'igihugu cyacu none ubu ngubu zirakomeye n'icyitekererezo ku isi hose mwarakoze nyakwa chairman nyakuba umukandida wacu
murakoze murakoze cyane ubwo bwisanzure nibwo bwatumye imitwe ya politiki umunani yifatanya n'umuryango wa FPR inkotanyi duhuriza hamwe kugira ngo twamamaze kandida wacu ubereye u Rwanda kandida ufite ibigwi bimuranga bikorwa byivugira bifite ibipimo ahenshi ijana ku ijana uwo mukandida ninde ishaka riharanira demokarasi uza abanyarwanda rero nyakwace mani iri muri iyo mitwe ya politiki umunani yashyigikiye kandidature yanyu tukaba tubyishimiye kandi twiteguye kugumya kubaherekeza muri uru rugendo rwo kugira ngo tuzegukane insinzi nyakwace mani Yenkomoka mu ntara y'Iburasirazuba ejo bundi ubwo twari mu karere ka Kirehe abajene baraje baradutangaza bafite mu mutwe raporo zose ku gihugu cy'u Rwanda barazitubwiye ahenshi ugasanga kubera imiyoborere myiza nyakwace mani tubakesha ahenshi muri kwijana kwijana ahandi ni hafi aho bivuga ngo nyakwace mani mukwiriye indi manda kugira ngo mukomeze mukomeze yego ni okay iyo turi kumwe na nyakwace mani biba ari okay dukomereza aho ngaho ubwo rero mu ntara y'Iburasirazuba baratubwiye bati nta wundi tuzaha amajwi bo bamaze kumuha amajwi yabo murakoze cyane ubwo rero ubwo nagira ngo nsoze nyakwace mani mbaza abaturage b'intara y'Iburasirazuba bateraniye hano intara y'Amajyaruguru mumbabarire harimo akarere ka Gicumbi Rurindo nabandi msabyimbabazi ubwo ngubwo nagira ngo numve icyo ngenda mvuga ni musanga aricyo ubwo muravuga muti turavivuye ni ukuvuga ngo kuri byose muraba mwemera ko nyakwace mani yadukoreye ibintu by'indashyikirwa kuko ni umukandida wahize abandi ya ahize arahigura mu bukungu bimeza bite
muravivuye mu mibereho myiza ye mu miyoborere myiza ubwo igisigaye ni iki rero ni ku gipfunsi amajwi ngo nangahe ijana ku ijana ni mu gikomeze natwe mu ishyaka riharanira demokarasi ihuza abanyarwanda yego nyakwace mani yego inkoko niyo ngoma natwe mu ishyaka riharanira demokarasi ihuza abanyarwanda nyakwace mani twamaze kubaha ijana ku ijana inkoko niyo ngoma ni igikumwe ku gipfunsi murakoze cyane imana ikundura urwanda izagumyira urinde nta kabuza murakoze entare yo businge oye niwe wenka niwe wenka niwe wenka nyakwa chairman imvugo yanyu niyo ngiro ibigwi bya RPF inkotanyi ni ibigwi byanyu kandi wabivuga ntiyabivumuzi umunyamuryango shirimum reka tumutumire aze atubwire nyakwa chairman ibigwi bya RPF inkotanyi ni ibigwi by'umukanda wacu chairman abasize FPR oye Paul Kagame oye nyakuwa chairman wacu ukaba n'umukandida wa FPR inkotanyi abanyagicumbi nitukukunda kwa esima ni wakuramushye nyakuwa chairman umbanjirije avuze kuvuga ibigwi by'umuryango wa RPF inkotanyi ariko twese intero nimwe imvugo ibikorwa bigaragaza ibyo umuryango RPF inkotanyi ugeje ku banyarwanda by'umwihariko abanyagicumbi nge rero uri hano nitwa Shirimpumu Jean Claude mvuka muri aka karere ka Gicumbi mu murenge wa Shangasha by'umwihariko ndi umuhinzi mworozi mbikorera mu murenge wa Kageyo ariko nyakwa chairman mpagarariye n'abahinzi borozi ku rwego rw'igihugu mu rugaga rw'abikorera ndi vice chairperson wa Cluster y'ubuhinzi Paul Kagame oye nyakuwa chairman abambanjirije bavuze byinshi bikubiye mu bikorwa abanyagicumbi tuzirikanaho FPR inkotanyi by'umwihariko tuzirikana urugamba rwo kubohora u Rwanda n'abanyarwanda twagendanyemo kandi tugashima inkotanyi ko zaturindiye umutekano igihe urugamba rwaruhinanye nyakuwa chairman mwaraturinze mwarebaga abafite intege nkeya abakuze mukabashyira ahantu mukabahumuriza ndetse n'abaga bashwiragiye hirya no hino iyo mwabonaga umutekano uje mwarabazanaga kandi ibikorwa bimwe bigakomeza icyo gituma tugirana igihango gikomeye na FPR inkotanyi FPR oye
ariko by'umwihariko nyakwa chairman abanyagicumbi dutewe ishema ryo kuba turi igicumbi cyayo mateka yo kubohora u Rwanda n'abanyarwanda ndetse ntashidikanya urebye mu turemangingo tw'abanyagicumbi n'FPR uhizinyuza azajye gupimisha ADN FPR oye Nyakuba chairman ibyo impamvu mbivuga ndeba urukundo mudukunda abambanjirije babivuze neza bigaragaza ko igicumbi yose muyizi muzu kwiteye muzi imisozi yose mvuze rushaki kaniga cyumba mukarange bifite icyo bibibutsa kubw'ibyo rero nkuko ura mubyeyi atubanjirije bitugaragariza ko igihe mwoherezaga uriya mushinga mukawuduha wagurini igicumbi byatugaragarije ko mwarebye uburyo isuri yangizaga imisozi yacu none ubu imisozi yose mwagiye muri kwiciye amaterasi icyayi cyangizwaga n'isuri cyarasanwe kiravugururwa ubu turi gutera ku musozi nk'ukura mubyeyi yabivuze ndetse n'amashyamba ariko by'umwihariko turashima umuryango FPR mubereye ku isonga ko ubu uruganda rw'icyayi rwo ku murindi rweguriwe abaturage abahinzi ni ikintu gikomeye cyane ku buryo mu nganda zose ziri mu Rwanda abahinzi nabo bagaragaza ko bashoboye turabibashimiranya kwa chairman ura mubyeyi yabivuze neza kandi nyakwa chairman mu mpanuro muduha muherutse kubitubwira muti inka mu Rwanda ifitanye igihango n'abanyarwanda kuko ivuze ubukungu n'urukundo ura mubyeyi n'urugero rwiza turashima uburyo FPR inkotanyi yoroje abanyagicumbi inka z'umukamo maze natwe tuyihesha ishema ubu gicumbi ri kwisonga mu mukamo mu gihugu hose ibyo rero tubifitemo ibanga nyakwa chairman iyo ureba gicumbi nta nkigenda ku musozi yewe nta n'urwuru ubona kuko twamenye korora mu biraro kandi wororeye mu biraro akagira amata n'ifumbire ubwo no kweza ruba rugeretse ndetse nk'uko ura mubyeyi bivuze ngo arakirigita ifaranga ndatekereza ko aborozi b'igicumbi tugiye gufumbata ifaranga kubera ko huzuye uruganda rugiye kongerera umukamo wacu agaciro ubwo nyine ifaranga n'isoko ryabonetse turabashimiranya kwa chairman Paul Kagame oye icyayi rero nakivuzeho ariko nyakwa chairman turi kubyina insinzi kuko ni kawa yera mu misozi yacu ya Rutare giti za Rwamiko ubiyoboye izindi ku buryo hano mu gihugu aho itunganywa n'umubyeyi ufite kampani yitwa Nova dushimira cyane kuko yaduhesheje ishema abanyagicumbi mwamumpera amashyi rwose uwo mubyeyi yarakoze nyakuba chairman byinshi ibigwi by'umuryango wa RPF biragaragara hano mu karere kacu ariko reka nkomoze kuri bike kuko nzi ko byinshi byarakemutse buriya ubukene ni bubi ariko ubwigunge bukarusha kuko ushobora no gukora ukaburaho urira yo wariye ayo wakoreye twabaye mu bwigunge ku buryo kuva hano igicumbi ujya Nyagatare byasabaga umunsi wose n'ukunyura Kigali Rwamagana Kayonza mpaka ukabona amasaha arindwi arageze kuva hano ujya i Musanze hano hafi byadusabaga amasaha afane aho muduhereye umuhanda basa Nyagatare ubu kuva Musanze ujya Nyagatare n'ukurasayo isaha imwe isaha ebyiri ubugezeyo tubikesha nde nyakuba chairman byoroheje imihahirane ku buryo ubu bitoki by'iburasirazuba kugera hano igicumbi Rulindo Burera bihagera bikiri fresh ibirayi bivuye Musanze bigera iburasirazuba bikiri fresh turabibashimira nyakuba chairman
ibikorwa remezo byarubatswe cyane cyane ndavuga ku mupaka cyane cyane amavuriro ubukuva kuri poste de santé ibigonderabuzima n'ibitaro Gicumbi Burera dufite ibitaro by'icyitegererezo ndetse n'ishuri abantu baza kuminurizamo ku rwego mpuzamahanga n'ibitaro bya Kinihira ubona ko byongereye icyo nakwita ubukerarugendo bushingiye ku buvuzi kuko abantu bava hirya no hino cyane cyane baza kura nk'ibyo bitaro by'iwacu ibutaro tubikesha nde n'amashuri nuko rero amashuri yarubatswe amasoko arubakwa ku buryo nyo kwa chairman ubu ntibigisaba ababyeyi kohereza mu baturanyi umwana ariga gahera ku mashuri y'incuke akaminuza cyane cyane tubashimira kaminuza nziza y'utabu mwaduhaye igaragaza ko abanyamuryango ba Gicumbi ari abanyeshuri beza usiga bakinogereza ni ishuri rimaze kuba ubukombe rifite abanyeshuri barenga 10,000 kandi abanyamahanga batangiye kurebakanya kwa chairman turabibashimira cyane sinavuga ibikorwa remezo ntavuze ku muriro abanyagicumbi twamaze igihe kinini reka nongereho n'abanyaburera bafite urugomero rwa ntaruka amashanyarazi ava ntaruka akagera hano ibyumba akongera akagera ku ruganda rwo ku murindi abaturage bayarebera hejuru imyaka irashira mirongo none nyakwa chairman nkuko mu buhamye babivuze abanyagicumbi barakandura rukuta inzikaka turabashimira nyakwa chairman FPR oye mu bikorwa remezo reka mvuge ku kijyanye n'amazi nyakwa chairman murabona ko turi mu karere k'imisozi miremire ndamutse mbajije hano umwana wajyaga kwiga tabanje kujya kuvoma cyangwa gutashya nabona bakeya kuko hari n'abasibaga ishuri bagiye kuvoma amazi ariko nyakwa chairman ubu ngubu umuryango FPN Inkotanyi watuzaniye ibikorwa remezo ku buryo abana bafite amazi mu rugo bayafite ku ishuri nta mwana ugisiba ishuri turabibashimira cyane nana kongeraho n'ikindi gikomeye wasangaga abana bagenda bihemba none ubu dufite school feeding abana barerera ku ishuri ni igikorwa gikomeye cyane twashimira umuryango FPR Inkotanyi reka nsoreze ku ikoranabuhanga kuko nyakwa chairman ubu wanditse urwandu kandika n'ikoranabuhanga washyiramo birangana kuko amahanga tubonamo ko twateye imbere ubu mubyeyi abari ku bitaro cyangwa muri centre de santé muganga akohereza ubutumwa bugufi drone kabizanye amaraso cyangwa imiti ntago byagarukiye aho rero nkuko natangiye mbivuga no mu bworozi turabashimira ko chairman ko ubu rwose umworozi aho yaba ari hose mu gihugu iyo hereje ubutumwa bugufi intanga z'ingurube zimugeraho ako kanya kandi byari umugana icyo rero ni igikorwa twihariye n'umwihariko wacu nyakwa chairman turabibashimira tukabishimira n'umuryango FPR Inkotanyi reka nsoreza ha rero kuko nzi ko ibigwa ari byinshi ariko nyakwa chairman igihe mwemereraga umuryango wacu FPR Inkotanyi ko mugiye kutubera umukandida abanyagicumbi tweye ku mutima twahise tuvivura bamwe batangira kwinika amasaka ubifira hari ejo bundi kuri 15 ikigage n'inture bizabihiye kugira ngo tubyine insinzi turabatumiye ndetse nyakwa chairman bitababangamiye n'umuryango ngo ntibyica akazi muje tukabyina iyo nsinzi rwose byadushimisha FPR oye nyakwa chairman abanyagicumbi turakunyotewe turagukunda nitukunda munonga ubumbu mutwemereye mukagira icyo mubagezaho nyakwa chairman babateze yombi
Alo! Murakoze cyane. Murakoze cyane. Abanyabuzare ba Kicumbi muryaho mugumire. Nagasima munonga kwijaha muri benji mwakora cha munonga mwakora mwakora munonga mwebare munonga mwebare munonga Mwakoze cyane. Abagicumbi rero, abarurindo, ababurera, n'abandi muri hano, ndabashuhuje cyane kandi abashimiye kuba mwaje hano muri benshi. N'abakure hari inyuma muramyumva turumvikana. Ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza ngo duhure tubonane turamukanye twishime nyuma yabyo hari umurimo wo gutora itariki 15 n'ejo bundi Uko muzatora ndabyizeye. Ndabesiga munonga. Nibyo. Hanyuma rero ayo matora icyo avuze ni ugukomeza urugendo dusanzwemo kumara imyaka ibaye 30 yo kongera gusana kubaka bundi bushya igihugu cyacu sibyo Dos. Chan. Kwiyubaka rero bihera ku mutekano. Umutekano tukirinda tukarinda ibyo twubaka tukarinda abacu birumvikana rero ikiba gisigaye ni amajyambere Amajyambere nayo
ashingira ku bitekerezo bizima bijyanye n'imiyoborere mizima itagira umuntu n'umwe isiga inyuma. Muri politiki ya FPR n'inzego n'imitwe yindi ya politiki dufatanije ntawe dusiga inyuma, kandi duhamagarira wese kwitabira ibikorwa bimuteza imbere, ariko twese hamwe biduteza imbere nk'igihugu. Ubukene, ubujiji, indwara, ibyo byajyanye n'abariya bagiye baba. Abari barangije igihugu na mbere hose imyaka myinshi, abo bajyanye nabyo twe turi bashya, ndababona benshi hano muri bato. Ibyo dukwiye kwikorera, dukwiye gukorera igihugu cyacu bitandukanye na biriya, kandi nibyo navugaga bihera kuri buri wese, bihera ku mutekano, bihera ku miyoborere myiza, bihera kutagira usigara inyuma. Hanyuma natwe amajyambere abe nk'ay'abandi, muzi bose bayavanye hehe kubera ibikorwa byiza bakora. Kugira ngo muriteguye nyabyo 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 koko. Murakoze cyane. Aha rero Gicumbi twarahabaye, nubwo mfite icyaha cyo kuba ntaheruka kubasura, naherukaga hashize iminsi, ariko nagarutse nasanze ibyo twasezeranye ubwo mperuka aha mwarabyujuje, umujyi murawubaka, batubwiye ko mworora, muhinga ndetse bya kijyambere. Ariko reka mbabwire, ibyiza kurusha inshuro nyinshi ibyo tugezeho biri imbere. Niho tugana, niho tujya, turacyari kumwe rwose, turi kumwe. Amajyambere twifuza turayakoza imitwe y'intoki. Biturutse mu mikorere,
biturutse mu mbaraga biturutse mu bwenge n'ubumenyi mwebwe mufite cyane cyane nk'abantu batoye Intare intare kandi zihora ari intare Ntabwo uzibona uyu munsi cyangwa uzumva ngo ejo wasubirayo ugasanga zabaye impyisi Oya Sibyo Niyo mpamvu mvuga ko ibyo twasezeraniye hano ubushize nasanze nk'intare mwarabikoze uko twabyumvikanye ndetse no kongeraho ibindi byinshi Alphonsine Mukarwego hano yatubwiye amakuru menshi. Ndagira ngo mubwire ngo ababyeyi wavugiye ubabwire ko indamutso wayingejejeho kandi nanjye ndabahobeye cyane murakoze. Ntabwo muzagira icyo mutuburana. Mwakoze cyane. Nyuma iriya tariki y'igipfunsi n'igikumwe ku gipfunsi byavuzwe byanatumiwe ariko nzaza twishime ndabizeye rwose igihango mwavuze dufitanye kiracyari cya kindi maze rero mugire ubuzima bwiza mugire Amahoro y'Imana. Ahasigaye ibyo byose tubivanemo imbaraga dukora akazi keza akazi kaduteza imbere bityo ahasigaye twagarukiraho ibintu bigarukira nyine mwakoze cyane mwakoze cyane
Musa Musa.